Mu buzima bwa buri munsi duhura n'indwara zitandukanye, ariko muri aka kanya ngiye kukubwira ku bijyanye n'indwara y'igifu. Urwara igifu nubwo igifu kigira kibasirwa n'indwara zitandukanye, ntago burya kuba urwaye igifu bigaragara ko ari indwara imwe urwaye. Biterwa n'uburwayi bwa cya gifu ubwari bwo. Ariko hari ibiribwa bituruka ku nyamaswa ndetse n'ibituruka ku bimera byagufasha neza neza ku burwayi bwawe bw'igifu, igifu cyawe kigakora neza, kigakora igogora neza, kandi ukagikira neza. Ibyo bimera wifashisha rero imbuto z'ipapayi, ukifasha n'ibituruka ku nyamaswa, harimo igi, harimo ishyushyu ndetse n'ubuki. Hanyuma rero ufata imbuto z'ipapayi ukazitunganya neza, ukazanika zikuma ahantu heza hafite isuku. Zamara kuma ukazisya, ukaziyungurura, ugakuramo agafu keza. Iyo rero ugiye gukoresha uwo muti, ufata agatasi k'inshyushyu, ukafata igi ry'inyarwanda ugashyiramo ugakoroga, ugashyiramo ikiyiko cy'ubuki, warangiza ugashyiramo ikiyiko cy'akagafu k'imbuto z'ipapayi, ugakoroga buri munsi. Ugafata ikiyiko buri munsi, ugafata ikirahure cya wa muti, ukabikora byibura mu gihe cy'iminsi 14. Igifu cyawe gikora neza, igogora rikagenda neza, kandi igifu cyawe kigakira. Imana rero ikomeze kubana namwe, kubarinda no kubitaho no kubarengera muri byose. Murakoze.